kaka. Iji ugura jidu hatura chuba kabila tunyura nikatonde. Baje gutasta dese cyane rwo iki shimira poro kagamese ibi byose bona niwe hanyuma iki shimira poro kagamese itera mbere y'umutekano buri kimwe nayo nasi yego ubatikizere mu banyarwanda niyo ngivugo niyo ngi nabonye gicumbi rero baje gutasta da mahoro dike nawe baje gutasta da mahoro uraho baje ah jise nawe wahabaye I'm not sure if you're a kid. Waje gutaha stade? Yego. Uri tayari? Wishimye cyane? Wishimye cyane. Ije ushimira Paul Kagame. Yarakoze kutuzanira stade amahoro. Yego. Sawa. Urabona ni VIP hose, hari ama escalier, hari ibiki byose, tuzamutse hejuru muri etage. Abanyagicumbi rero baje ku stade amahoro. Umwana w'irutare yaje. Yego. Murabona stade amahoro abanyagicumbi? Yego. Gicumbi bahageze. Delegation nini cyane y'abanyagicumbi. Ni stade mahoro murabona mu bice binyuranye by'abantu banyuramo Thank you very much, Your Excellency.